Njya gukora akazi aho mbonye bari kuvoma, ngura amafaranga yo kuvoma, bakampemba nkabona icyo nungisha abo bana, nkahaha, namara guhaha nkaza nkateka, nateka papa ibyo natetse akaza nabyo yasinze akabijyana, tukajya mu buriri tukaryama. Mama yahasigiye abana bane bakenewe kujya no ku ishuri, ise ntabitayeho, nawe ntawe uhari, yazanye ashatse umugore amuzana hano, umugore turananiranwa, amutungira iwabo, umugore arahukana aragenda. Ubu yibana wenyine, ni ukuza nyine adusanga hano tukavuga ngo tuzarebe aho tujya. Mama amaze gupfa agurisha n'umurima, agurisha n'inka twari dufite, avuga ngo tuzajye kureba aho tuba cyangwa ngo tuzajye mu itongo ry'iwabo wa nyina, hari aho yari asigaranye umurima. Bagasize ari gatoya, impamvu kanyita mama ni igihe wakareze, ni igihe wakitayeho, impamvu kanyita mama. Kuryama nawe se hameze neza, turyama ku bintu bimeze nabi, imisambi yacitse, inkari, ibiki, tukarara muri salo, mu cyumba hose harava, ntabwo twabona aho turyama. Uratangira utwibwira, utubwire amazina yawe, utubwire n'impamvu wahindutse mama w'aba bana batatu bose. Nitwa Mutoni Claudine, nkaba nahindutse mama w'abana. Mama yarapfuye asigira abana bane, kamwe yagasize gafite amezi 8, dusigarana na papa, bakuru banjye bo bagiye gushaka ubundi buzima. Ubwo nyine papa iyo yaje njya gukora akazi aho mbonye bari kuvoma, ngura amafaranga yo kuvoma, bakampemba nkabona icyo nungisha abo bana, nkahaha, namara guhaha nkaza nkateka, nateka papa ibyo natetse akaza nabyo yasinze akabijyana, tukajya mu buriri tukaryama. Mama yahasigiye abana bane, noneho amaze kubansigira bageze igihe cyo kujya ku ishuri, nta myenda y'ishuri bafite, amafaranga kuyabona birangora, kurya ni uko, ni ukurya azanuka ngo ntacyo maze nyine, akaza n'ibyo natetse akabijyana, akambwira ngo nzamuvire mu rugo, ngo tuzajye kureba ahandi tuba. Ubu mfite imyaka 11, mama mfite imyaka 14, mama yapfuye maze kugira imyaka 11, amaze imyaka 3, mu kwa cyenda azaba yujuje imyaka 3 kuri 7. None rero aba bana bageze igihe cyo kujya ku ishuri, nta myenda, nta makayi, nta n'amakaramu se, ubundi muri makeya bakenewe kujya no ku ishuri, ise ntabitayeho, nawe ntawe uhari, yazanye ashatse umugore amuzana hano, umugore turananiranwa, amutungira iwabo, umugore arahukana aragenda. Ubu yibana wenyine, ni ukuza nyine adusanga hano tukavuga ngo tuzarebe aho tujya. Mama amaze gupfa agurisha n'umurima, agurisha n'inka twari dufite, avuga ngo tuzajye kureba aho tuba cyangwa ngo tuzajye mu itongo ry'iwabo wa nyina, hari aho yari asigaranye umurima. None dusubiye inyuma ku myaka 14 yawe, utubwiye ko watangiye kurera aba bana ufite imyaka 11. Wabishoboye ute? Wabigenjeje ute? Navuye nyine nigaga mu mwaka wa kane, nari ngiye kwimuka wa gatanu, nari narabonye amanota yo mu wa gatanu. Mama bayitabye Imana, amaze kwitaba Imana mva mu ishuri nza ndera barumuna banjye, ni abana bane, hari mwabonye ko harimo agatoya, kariya gatoya rero niko katumye mva mu ishuri. Yagasize gafite, niko wavuze, kari gafite amezi 8, ubu uko agiye yuzuza umwaka nawe yuzuza umwaka, kuko kujuje imyaka 3 mu kwa kane kuri 26, naho nyina we azayuzuza kuri 7 z'ukwa cyenda. None papa wanyu rero uvuga ko ababwira ko mwamuvira mu nzu mugashaka ahandi mujya, ntabwo yemera ko muri abana be? Ntabwo abyemera, ntabwo yemera ko turi abana be, aratubwira ngo tuzarebe aho tujya. None ubu hano mubayeho ute? Murya gute? Bigenda gute? Kurya nyine ni ukubona n'aho barubaka, ni ukubona aho bari kuvoma, nkagenda ngakura ayo mafaranga, nkaza tugashyira hamwe, nkajya guhaha, nkaza ngateka, kariya gatoya kakajya gutoragura inkwi kakavoma n'amazi, tukaza tugateka, nuko tubayeho. Iyo tubonye ubu icyo turya nyine turateka. Wavuye mu ishuri kugira wite kw'aba bana mubana. Bose baba biga? Ubu bariga. Hari umugiraneza wari wabahaye amafaranga nyine, abagurira imyenda, abatangiza mu ishuri, ubu bariga. Barihera n'amafaranga yo kurya ku ishuri. None wowe ubwawe wumva habonetse uburyo wasubira mu ishuri cyangwa wumva byaragusize? Nasubira mu ishuri. Bwira abantu rero badukurikiye ibibazo uhura nabyo mu kurera aba bana. Urabona nawe uri umwana urera abandi. Bakwita mama wawe, nabonye kariya gatoya kakwita mama. Ni iyihe mpamvu kakwita mama? Impamvu bagasize ari gatoya, impamvu kanyita mama ni igihe wakareze, ni igihe wakitayeho, impamvu kanyita mama. Rero ubwira abantu badukurikiye imbogamizi uhura nazo mu kurera aba bana, nawe uri umwana mugenzi wabo. Imbogamizi mpura nazo kurera bano bana, ise nabo nabitayeho, nijye mbitaho tutaranababyaye, ukuntu tubayeho hano murabona ko hari insina, ni ugutema igitoki, nta kugitonora, tukagiteka, tukakibiza abana bakarya, tukareba ko twaryama. Mu gitondo ni uko, abana twabura ibyo duteka tukaburara, tukajya mu buriri tukaryama. Iyo tutabonye amafaranga tujya mu buriri tukaryama nyine, ejo nabona aho nkora ni uko nguko, natahabona tukaryama. Uko bakurikirana, waba uzi uko bagiye bafite imyaka aba uri kurera? Uriya muto ya Patrick afite imyaka 5. Uriya wundi we Merine afite imyaka 7. Uriya we mutoya mama yatijyanye anyita mama afite imyaka 3. Kuri ubu ni iki wifuza cyagufasha kurera aba bana ndetse nawe ubwawe ukaba wasubira mu ishuri? Ikintu nifuza ni ukubona umuntu wenda se ubu twafatanya kurera bano bana, tukabona nyine akajya agumana bano bana, uno muto mu gihe ataragera ku ishuri yagira icyo abona nyine, cyangwa n'ino nzu murareba ko igiye kutugwaho. Ubu hano mureba hose iyo imvura iguye ubwo nyine ni ukwicara, ntabwo tuba tukiryamye. Tukicara, imvura yahita izuba ryava tukanika imisambi. Nabonye uburyo bwo kuryama bugoranye, hariya niho muryama, wadusobanurira uko muryama? Twiryamira muri salo umusambi, sinzi kuboha, wabonye ko ari imisambi ibiri yacitse nayo abana bagiye banyaraho, n'iyo Mugiraneza nawe yaduhaye. Iyo nzu iratubangamiye kuko iva cyane, areba ko hano nyine imivu itembaho, ano matafari akanyenya, iyo urikoze rihita rinyenya amazi. N'ibiti birashaje n'amabati, aho twabaga niyo twimukanye turaza turayisakaza, ariko amabati nayo arashaje. Kuryama naho se hameze neza, turyama ku bintu bimeze nabi, imisambi yacitse, inkari, ibiki, tukarara muri salo, mu cyumba hose harava, ntabwo twabona aho turyama. Watubwira rero nimero ya telefone nk'uwakifuza kubafasha ababona? 07 9 86 69, niho nari ngeze, 74 8. Ongera uyisubiremo neza, uyivugire hamwe bayumve neza. 07 9 86. 69 74 8. Mama amaze kwitaba Imana, nari umuntu wari umaze guteta. Mama amaze kwitaba Imana, shyira ubwenge ku gihe, ntangira kumenya akazi, imyenda yarayimahiraga, ubu ngubu n'igisigaye nkora amafaranga nayo ntayo mbona. Ibyo byose biri mu bikugora. Ibyo byose nyine biri mu kungora, ubwo nyine yamaze kwitaba Imana ndambimenya. None wowe nta gihe wenda wicara ngo uganirize papa wawe umubwire ati? Ntabwo akemera, ntabwo abavuga ati ntabwo turi abana biwe, nta kintu tuganira naho. None wavuze ko hari igihe ukora ibyo wakoze byagufashije gutunga aba bana, papa wawe akaza yasinze akabibatwara. Akabidutwara. Dusobanurire bigenda gute? Nyine ibyo mba nakoze araza akabitwara, ava ku kabari akaza ibyo nakoze agahita abitwara akabijyana iwabo akabirya, tugahita tujya mu buriri tukaryama, ni uko nguko tubayeho. Uvuze iwabo ntabwo umuntu yasobanukirwa ibyo ari byo. Yasubiye aho avuka? Aho avuka nyine, ise bari ahirya. Ise yarapfuye, yagiye mu nzu ya se. Arabasiga, basiga mu nzu, arigendera, yigendera mu yindi. Nyine yadusize hano ahita yigendera, adusiga hano twenyine. Aho kugira akore abatunge, ahubwo wowe ibyo wakoze akaba ari niwe ubitwara, agahita abijyana, tukajya mu buriri tukaryama. Ni iki wamubwira wenda aramutse arebye iki kiganiro? Gira ijambo wamubwira. Wabwira papa wawe mu gihe yaba abonye iki kiganiro. Ijambo namubwira ni uko yagaruka mu rugo akareka gutererana abana, nanjye kandi akantererana. Icyifuzo cyane, nshaka gusubira ku ishuri, na bakuru na barumuna banjye bagasubira nabo tukajya mu ishuri tukiga. Icyo icyifuzo ufite, ko nasubira mu ishuri.